Oyes reka nkwifurize byose dukomeje kubana kumva no TV tubashimire ko mudukurikira kuri ya gahunda yacu gusobanura amazina tugeze ku izina Kevin cyangwa Kevin ni izina rifite inkomoko kuri rimwe ruvugwa muri Irlande ho rishaka gusobanura ukunzwe cyangwa se umukundo Kevin ni izina rihabwa abahungu birumvikana abari umuntu uzi kwishakamo impano zitandukanye afite mu buzima busanzwe rero guzasanga zi gukora imirimo myinshi kandi yose ayikora ku buryo bukwiye apfa kwa yiyumvishiremo ko yabibasha Kevin kandi abari umuntu ukora ibintu yemeranya nabyo n'umutima we wose kuri ibintu adashaka ajya apfa kubyirohamo ngo no kugira ngo ashimishe abantu yakuze kandi abantu baramukunda kandi nawe arabiharanira akanabigiramo uruhare mbese ngo busanga ikintu cyitwa imyitwarire n'imibarire y'abanda byitaho cyane Kevin kandi abari umunyabwenge muri benshi kandi mu bintu bitandukanye iyo yizeho ngo bihinduka karusho kubera yuko ubusanga ibintu bitandukanye byiyumvamo byagira ku byo yize noneho bikaba karusho yakiri mutoya kiva uri umwana unyurwa cyane kandi agakunda gushimira kibaye cyose cyangwa cyahawe cyose nta gusanga ari wa mwana urizwa nuko yahawe ibintu bidahagije abagira ubuhanga budasanzwe mu buzima busanzwe kandi ngo nibihishwe arabireba gasa nk'ubisobanukirwa ku buryo hari abakeka ko yerekwa cyangwa se kenshi bakamurana ubwenge mutari ku kigero cye Mbese uzasangana bya bindi abakuru batari kwisobanurira ariko bishobora. Kevin rimwe na rimwe anengwa kutagira inshuti nyinshi kubera yuko kubera ka kenshi ajya akenera igihe gihagije cyo kuba wenyine kandi agakunda umutuzo. Mbese ntagakunda kuba mu bantu benshi akenshi uzamusanga nta bigare byinshi agira agendamo. Usanga iyo byabayeho akabijyamo noneho abijyamo bya burundu. Kevin mu bisanzwe ashimishwa no guhabwa ubwigenge, ashimishwa no gutembera, kuguka inshuti nshyashya no kwiyungura ubumenyi mu buzima busanzwe. Ba Kevin iminsi yabo y'amahirwe ni kuwa gatandatu no ku cyumweru naho kubabyemera mutagatifu Kevin yizizwa ku itariki 3 z'ukwa gatandatu. Nawe izina wifuza gusobanukirwa cisha munsi nk'umwe mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo tuzagusubize twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Turabashimiye.